Ngukoreye twigendere. Ngwino, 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 ngwino. Barambeshye. Oya, ndigende, nta nubwo nza. Igendere, igendere, igendere rwose. Chérie, barambeshye, chérie koko. Ni papa, ni papa, ni Ndagufashe, ndagufashe, manuka uze tujye kuvuza uriya mwana. Ah, ndabona nta n'igihari. Ubu kiryamye na wa mugore wacu ushaje. Ah, narimo bwiza gukoresha intoki zanjye wana. Reka ndebe inoco mba ariyo nkoresha. We nkubiri, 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 we nkubiri, sohoka, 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 marage, sohoka, sohoka, ntuncika noneho nibizira. Sohoka, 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 we sohoka, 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 ngwino umva, sohoka, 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 nkubiri, sohoka, sohoka, vayo, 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 ngwino. Reka simva ahangaha. Sohoka, simva, simva, sohoka, ngwino. Mana yanjye, Mana yanjye, noneho ibyo mu kaziga biranyobeye, ndakavamo. Ndarwe, bimeze bite? Papa, ni sawa. Wari uri gukora iki? Nari ndi koza isafuriya ngo nteke. Jajwe, ibintu bibaye noneho nimbona mbicitse, Imana irabigira amaboko. Ni ibiki se noneho, papa? Wahora n'iki ko ibyago bigwira abagabo, mwana we? None se papa, wongeye ujya mu giti noneho mwokabyaramo? Naba no kujya mu giti, ibindi byo noneho birenze ibyo. Vayo, vayo. Ariko gatatu, iyo nzu urimo komanga urayizi? Sinkwambiza inkubiri se? Nshaka amajerekani yanjye n'amafaranga mabuja umwenda kuncamo kabiri. Vayo hano ujye kumereza ibyanjye. Akusha gatatu, uzi undi we jyewe? Si umwambuzi inkubiri Umukuru se? w'umudugudu wo mu Kaziga, uranyumva? Ariko gatatu, niba utanahubahira ko ari iwanjye ahangaha, ntiwanakubahira ko ahangaha nari bosi wawe koko? Mwana, umugabo ntiyabwa intebe. Umugabo ugomba kunyishyura, ntabyo waza unzaraho. Ariko se gatatu, ku buryo ukomangisha iwanjye koko n'ikibuye? Nta naruca, ahubwo urebye nabi mabuja umwenda kuncamo kabiri hejuru y'amafaranga yiwe. Ibyo wigira byose, amajerekani, amafaranga, ndava ahangaha mbijyanye. Ubijyana hehe se? Mbijyane kwa mabuja, ntabwo abikeneye. Ujya kubireba aho nabitaye. Ubu usigaye ndi mudugudu wo mu Kaziga. Umva gatatu, niba utanyubaha ku neza yawe, amategeko andengera azakufasha kunyubaha. Ara we, njye ntawe ngira ndengera. Vuba ahangaha, itumvira ahangaha, genda. Ariko ijyana n'ibi. Vuba aha, genda, genda. Muraho, muraho neza, pima. Muraho neza, gikuru. Mbese gikuru, duha amakuru. Amakuru yari meza. Sha, nanjye ubu ngubu nyine nje kureba agatadowa nari namwohereje kwishyuza Nkubiri na Bihwehwe, ariko nyine nje kureba niba yababonye. Nkubiri ubu nanjye ndi kumuhiga, abo umuyobozi ambeshya icupa kugeza n'aka kanya. Mbese Nkubiri yabaye umuyobozi w'ibiki? Nkubiri asigaye ari umukuru w'umudugudu. Nkubiri, Nkubiri uyu nzi? Nkubiri. Ngo umukuru w'umudugudu? Ubu niwe usigaye uyobora Akaziga kose. Ariko papa, narakubwira ko kugenda ukora amakosa mu baturage bizakugiraho ingaruka. Ehe, hagarara wumve, kanigendere. Ubwo se wacyana wumariye iki kuri tesha mutwe mu bindi? Vuba aha gatatu, genda, mvira aha. Ahubwo ngenda, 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 nta majerekani n'amafaranga njyana. Mvira aha ngaha, genda. Ibya mugihe cyo kumereza amafaranga n'amafaranga yanjye, nigendere. Genda ariko. Ibya mudugudu ubinkureho, ubinkure mu mudugudu. Mwambutse n'umudugudu nyabaki? Twabaye Gatatu, umudugudu. urahava nabi, urahava nabi. Ahubwo nawe uranyishyura nabi niba utabizi. Gatatu, niba kuhava ku neza, ngiye gutumizaho irondoro kwikorera bakwagize umusore. Ritumizeho se, ahubwo urebe ukuntu uri amanyamakosa. Ariko se buriya Nkubiri ninde wamugize umuyobozi? Nyine Nkubiri, umuntu wamugize umuyobozi, kiziri ko ubuyobozi yaraburekuye, niwe wabumwihereye. Kareka n'ukuntu akunda gusinda. Niwe wamugabiye rwose, ubuyobozi yabwikuyeho. Njyewe wanyereka Kiziriko nkamugira inama akongera akagaruza ubuyobozi bwiwe. Nanjye nabimufashamo. Nyine ubu Nkubiri na Kiziriko nyine nawe amaze iminsi amuhiga, amuhiga nyine ngo amugaruze ubuyobozi bwiwe. Ariko si ubwo wowe Nkubiri umubona ute? Nkubiri yaraje iwanjye afata amacupa arindwi, antwarira amajerekani, umva ayo manyanga yose. Kandi Nkubiri arasinda bikomeye, sinzi icyo azageza ku baturage bo mu Kazinga. Ihweho harimo sha. Iyo arahari, papa. Ni ibiki, Njajwe? Nkubiri aragushaka. Binde? Nkubiri aragushaka. Mubwire ko ndi muri toilette. Gira vuba, gira vuba uze. Oya, ndi muri toilette. Sha, gira vuba, Bihwehwe rwose, uze. Nurambirwa ugende, ndi muri tuwarete. Ariko igihe wanereye waje. Ako se buriya Kiziriko agira ubwenge? Reba yagize umuhwituzi ibihweho. Ibintu yakoze umugoroba umwe bwe byarantangaje. Arongeye agize Nkubiri ngo ni umukuru w'umudugudu. Nkubiri uriya munyamanyanga w'umusinzi azatugeza kuki koko? Kera buriya Kiziriko ibintu byari byamuteye ntago mbizi. Yagize gutya ngo arazinduka aza kureba Nkubiri, nuko ngo amwihera ubuyobozi nyine gutyo, nuko ngo byagenze. Nese ubu twakora iki kugira ngo Nkubiri yoye kugumya kuyobora Akaziga? Yewe nta kintu twakora kuko ubu yavuye no mu mahugurwa, bagiye kumuha n'igare, ubu yaremejwe, nta kindi mbona twakora. Ako se ubu noneho Nkubiri tuzamukizwa n'iki koko? Iryo ngiryo ryo ryararaye rinywereye umunsi umwe azarigwatiriza. Rwose bihehe waje. Sinakwereka ko ndi muri tuwarete. Ariko si igihe wanereye waje koko. Ahubwo wimbangamira ni inteko. Waje ngakubwira nje rwose, ngwino ngwino. Wowe nurambirwa ugende. Buriya Nkubiri aba nshaka iki koko? Papa, iyo uzi ukumva icyo akubwira. Ndabizi buriya ni ibibazo by'umugore wiwe, yagiye kumurega kuko ni mudugudu. Mbese papa buriya ntaza kugaruka? Ahubwo n'umuntu wese uzajya uza kunshaka ujye uvuga ko ntahari. Papa njye nzajya avuga ko uhari kuko ntabwo nzajya nkomeza kuguhisha. Wese uri umuranga wanjye cyangwa uzi icyo nihisha? Ariko papa uri ukuntu wahuze umukuru w'akagari ugatuma duhomba amafaranga bari kutugurira wa murima uri hafi y'ishuri. Ibyo ndabyizeye wa mwana we, nta mahirwe yava kwa Nkubiri. Reka ndanigendere mu nzu. Urapinga. Ariko izi nda nazo rero ziba zimereye na zirandya. Baba we, reka nzice. Ego ko Nkubiri, ariko se Nkubiri burya urwaye inda? Reka n'imwe yacagaho igenda n'izo gatado yari yahasize nayo. Ese burya kirwaye inda? Cyane cyari kizirwaye. Umva Nkubi, ibyo by'inda zawe na gatadowa tubireke. Nta mafaranga yanjye n'amajerekani yanjye. Nta mafaranga n'amajerekani rwose ngufitiye, ahubwo ni gatadowa wari watashye akabari aradutumira turanywa. Kumbi burya ni ibyo ngibyo. Gatadowa yaraje arambeshya. Ni ukuri rwose pima, yarakubeshye, niba yadutumiye yaduhera ku buntu, nta muntu wigeze umunywera inzoga. Ibaze bibaye ari byo. Kumbe cya gatadowa cyarambeshye nuko bimeze. Reka ngende njye guhangana nacyo. Ngasigara witora izo nda zawe. Reka nimwe nayishe byarangiye. Ariko wewe komera njajwe. Komera. Isosi ari hehe? Papa! Ni ibiki njajwe? Hano hari umuntu agushaka. Asa abo bantu ninde? Epimaki. Mubwire ko ndi koga. Vayo hano se nyine. Bihwehwe. Bihwehwe. Ni ibiki Epimake? Vayo hano ndagushaka. Ndi koga. Woga se woga ikirarusha icy'abandi. Vayo! Ndi koga. Uri kuntindira kandi simva hano. Urahava ye? Ndatera n'agatebe. Ndi koga. Ariko vayo. Nushaka ugende ndi koga. Erega amafaranga yanjye ntiwayameza nushaka uze. Ako gatatu ni nkubirambwiye nibyo koko? Nibyo mabuja. Warambwiye ngo wafunguye akabari. Cyane rwose tuvuye mu Rwanda narabimubwiye. Nuko urabazana ngo baze banywe iz'ubuntu rero. Mabuja ntabyo nigeze bambwira, gusa Nkubiri yaraje. Arampamagaza afite urwagwa. Murimo amacupa 7 ngo nzajye kubitora mu gitondo ngo nzayakuramo. Ngiye kuyatoramo ngo cyangwa uri umusazi. Nazaga y'ubuntu wamuhaye. Nazwa y'ubuntu gusa narambwiye ngo azahisha urwagwa. Mu amacupa 7 tumvikana ngo nzayakura mu rwagwa azaba yamazi. Ngiye kuyatora nibwo yangize umusazi. Amasi niba atari iz'ubuntu amafaranga ari hehe? Ariko se papa, abantu bose kuri kubihisha ni ibiki? Nese nawe urabona nakwihishe njajwe? Ariko se papa, mu kanya Nkubiri aje kukureba uramwihisha. Epimaki aje nuko bimeze bite? Harimo ikibazo? Muri iyi minsi njye nta muntu nshaka kubonana nawe atamfitiye umumaro. Urabyumva? Cyangwa papa wasanga bagiye kureba amakosa yawe. Ariko warwanira kubujije kungenzura. Papa njye mba nkubwiza ukuri, nuko wowe uhita urakara ukagira umujinya wa hafi. Ese gatado ko mutansogonyeza bimeze bite? Dare musogonyeza ikirundi. Ngakira sogonye. Ntabwo ariko ngumvise neza. Sarongera gusogonyeza se kari ubuntu hano. Akirongera urwumve rwose, urwumve. Ntabwo ngumvise nanone neza. Ako nawe uri kugotomera, zana nongere ngusogonyeze neza. Gira vuba ariko. Noneho uhita urwumva neza. Ariko se ubu unsogonge ubu hano hari do. None ntabwo urwumvise se? Nta kintu uzanyemo. Zongera gusogongeza. Noneho nizere ko uhita urwumva neza neza noneho. Gatatu nawe ni nk'agasuzuguro. Ubu se hano nta kintu uzanyemo nyine. Ubundi wansogongeje nyirizina. Reka nze gusogongeze neza noneho uhita umbwira ko uko bimeze. Noneho gikurudisha nutarwumva neza ntuvuge. Uru rworwo noneho ndabona nta kutagize. Kuri pe. Ariko ubundi wowe gikurudu muramusogongeza kangahe? Ese buriya gusogongeza ntabwo ari ubuntu se? Ku buryo wamusogongeza gatanu kose. Inzoga yawe yarenda kuyihaga ngo uracyari gusogongeza wowe uraho urasamye gusa. Ariko se gatatu ko mabuja wawe mbona agira amahane. Yego ko reka nigire ahandi. Si ibyanjye ndinda. Reka nigire n'ahandi da. Ngo wigire n'ahandi. Reka nigire ahandi.